ufite umuvandi umwe uteze amatwi iki kiganiro mu by'ukuri hari ijambo yesu christ yavuze yaravuze ngo nimutizezwa nibyo mvuga ubwabyo mwizezwe nibyo nkora bunibure kimwe mu bintu bishobora gutuma abantu bizera imbaraga z'umusaraba wa yesu bakizera ko agakiza kabaho mu by'ukuri atari amagambo y'abarokore cyangwa amagambo y’abapasiteri cyangwa se amagambo y'abavugabutumwa niyo wumvise ubuhamya by'umwihariko ku giti cyanjye ni umuvugabutumwa nkunda kuvuga ubutumwa mu buryo butandukanye nkuko ntabibabwiye sinarijyane nitwa kwizeraye manuel ndakijijwe mundayi supuso kandi nd'umugabo mfite umudamu mfite n'abana babiri nkaba nkora mu muryango witwa aa african evangisitike Enterprise nkaba ashinzwe imbuga butumwa n'imikoranire yayo n'amatorero n'ibijyanye n'amahugurwa ku bijyanye icyo bita minisitiri cyangwa se training ariko muri ibyo bintu byose nubwo bimeze gutyo ntabwo navutse nta nubwo navutse muri ubwo buzima uwo ndi we uyu munsi kubera ko ari umunsi umwe nakinguye umutima Yesu mutima yesu mu buzima bwanjye nihana ibyaha byanjye mbona imbaraga z'umusaraba wese uzindira ubuzima bwanjye ndabaha ubuhamya bwanjye wenda nko mu byiciro bine mu magambo makeya icyiciro cya mbere ni umuryango unavukiyemo hari abantu benshi tujya duhura bakavuga ati ngewe navukiye mu muryango ubanwa uterekera ariko ngewe ko bimeze ngewe navukiye mu muryango w'abapasiteri data umbyara yari umupasiteri ariko ntabwo byarangiye kuri data gusa ahubwo njye nkunda kuvuga ngo nyiravukiye mu muryango w'abapasiteri benshi bahagije kuko sokokuru umbyara yari umupasiteri yishwe muri jenoside cyangwa se akajendakora abatutsi buri muntu wa sokokuru wanjye yari umupasiteri we ni umupasiteri uno munsi umuhungu mukuru wa sokokuru nawe yari pasiteri uwo muhungu mukuru wa sokokuru yaje kubyara umuhungu mukuru we nawe ni umupasiteri noneho mushiki wa data ni umupasiteri muri umuna wange yarangije igipasiteri mushiki wanjye yashatswe n'umpasiteri hari mubyara wa mpamvu umwe n'umpasiteri nk'iyo andi magambo we nage muri birebire njyewe navukiye mu muryango w'abapasiteri ku buryo ndahunda kuvuga ngo yibaga kiza katangagwa no kuvukira muryango w'abapasiteri njyewe mbana naravutse mvuga mu ndimi nta rwumva navutse nkijijwe kuko kuvukira umuryango w'abapasiteri umunani data ari umupasiteri itabye imana ari umupasiteri ukijijwe mu by'ukuri agakiza na na konse navuga ngo na konse mashereka ariko icyo nize ni uko imana itagira abuzukuru imana igira abana ntabwo ushobora kuvuga ngo data ari pasiteri njyewe navukiye muryango w'abaka navukiye umuryango w'abakozi b'imana ubwabyo ntibiguhesha ntibiguhesha k'umwana w'imana kuko imana ntigira abuzukuru yari umwana w'imana ariko njyewe sinari umwana w'imana ndabibaho mu buhamya kuva mfite imyaka itanu kuva mfite uva nyivuka yewe njya mvuga ngo njyewe nkino munda baransengeraga kugeza njyewe niga pirimeri nabayeho mu buzima bwo mu rusengero twararirimbaga ntabwo twajyaga turyama tudasenze njya mbyibuha nkunda gutanga urwenya harindi njyewe nasengaga ndimo ndiyarurira kubera ko byari byarabaye umuco nkasenga gusa kubera twashobora kuryamaho udasenze so kuva nyiri umwana kugeza ndange pirimeri mu by'ukuri navukiye mu bintu byo gusenga ku buryo nta kindi kintu uvaga mu buzima bwange ushobora gukora ntasenze ariko ngiye muri segonderi ubuzima bwanjye burahinduka ahangaha naho ntanabonye umwanya wo gusa cyangwa ikibazo abantu bakunda kubaza ngo kucy'abana abana pasiteri benshi bakunda kubibirara ni uko buriya kubera kuvukira umuryango w'abapasiteri nk'abona avukiyemo umunani ukavuka iwanyu basenga barya basenze bakaryama basenze hari igihe utangiye kuba mukuru ugeze muri adoresanse wumva urushye wumva ukeneye kwekisiperemati bindi niko rero ubuzima bwanjye bwagiye mu byaha nagiye kwiga muri segonderi mu mwaka wa mbere ndabyibuka nkihagera hari ahantu mu giturage mvuye i kigali iyo hageraga baravugaga bati tugeze amahirwe tubona umwana w'ikigali usobanutse kandi koko narahageze ninjira muba sikuti bangira umusepe ba matoteme wenda izo mvugo barabyumva mu wa mbere nibwo bwa mbere natangiye kubyina izi mbyino bita ngo ni danse moderne cyangwa imizi ikigezweho kubera ko na nimvuye i kigali ngiye kwiga muri segonderi kandi mu by'ukuri n'umvaga ntushye ibintu byo kurya musenze ukiri gusenze ibintu byose mujye mu rusengero mbese nk'umwana numvaga upase nubwaga ashaka kuruhuka ni naho hajya haturuka iriya esipuri yo ku murebere kuba ushaka kwigenga kumva ndarambiwe ndarushye nguko uro satani yamfashe kuko mwaka wa mbere wagiye kurangira afite toteme ninjira muri karate nize eshatu kandi nagiye gucizwaho afite ngeze kuri sentire ya kane ndiga mu wa mbere nibwo bwa mbere nanyweye inzoga ntegeze nka mu buzima bwanjye ndabyibuka umunsi wa mbere nk'inzoga nari nagiye kubyina nyine ko najyaga mbyina danse moderne nari umuntu nari nzi kubyina amarapu cyane noneho dutashye twari turi kumwe barambwira ati ariko wowe uzajya ukomeza ubyina ntunasangire natwe ndibuka ntibikomunsi wa mbere nankweye pirimusi narayinkweye murumva nayo nabaho ubuzima iwacu nzoga yigeze ihagera yewe habe n'icupa rya peteroli rimwe kuko najya agura peteroli ntaryo ntegeze mboni iwacu habe n'agapfundikizo ka pirimusi kandi ntabwo ari ni umukozi w'imashini ushobora kubeshya si nigeze icupa rya pirimusi wacu cyangwa rya mitsingi twakuze umuryango w'abantu w'abarukore ngeze mu wa mbere rero kubera ibyo byo kuba muri muri ibyo bigare by'abasukuti kubera kuba muri izo gurupe nabyinanagamo nibwo baje kumwira rero ngo ngomba kuzajya nange nkwa nakayoga ngasobanuka ndabye ku bwa mbere narazijundi ngiye kuyimanura njya gucira hanze ubwa kabiri ndagerageza amira gake ariko ubwa gatatu n'ubwa kane ntangire akunywa igice cy'icupa nagiye kurangiza umwaka wa mbere nigura rwose amacupa abiri ntankankwa nkayamara ubwo murebaza azanajyaga nta mu biruhuko sinarinjye usubira gusenga si umwaka wa mbere wagiye kurangira ubuzima bwanjye muva nari nari maze kumenya karate nari maze kujya mu by'inzoga sinarinze iby'abakopini nibyo gushaka abakobwa b'inshuti so umu wa kabiri noneho birushaho gukabya ngera mu mwaka wa gatatu nagiye kugera mu wa gatatu ibintu byo gusenga mu by'ukuri nta kibirimo aha niho nababwiye ngo imana ntago igira abuzukuru kuko nubwo ari umwana w'umu pasiteri cyangwa n'umwana uvutse umuryango w'abakirisitu ntabwo byari garanti y'uko ubuzima bwanjye nabuhaye yesu niyo mpamvu ntangiye kugira ubwenge ibyo ababyeyi bari baranshyizemo byose byashyizemo noneho kamere y'icyaha nayo naravukanye itangira kugaragara aha ngaha nagira ngo masobanuro y'uko icyabaye ntabwo ari segonderi icyabaye niya kamere y'icyaha kuko ubwa mbere ya kamere y'icyaha byo nabashaga kuyikontorora kubera igitinyiro cy'ababyeyi ariko ngeze ahantu ntangiye gukora muri ya kamere y'icyaha imwe Yesu y'eso adiringanayo yanatire y'umuntu nibwo natangiye kuba ndayi egisipo iragaragara nibwo nagiye muri ibyo by’ubusinzi njya muri ibyo ngibyo by'imiziki njya kugeza muri mu mwaka wa gatatu mu mwaka wa gatatu nabyibuka mu gihembwe cya kabiri nibwo twagiye mu biruhuko jenoside yakorewe abatutsi iratangira njya mbyibuka ubuzima nabayeho muri amezi atatu ubuzima bugoye ntasohoka twihishe narokokiye butare muri muri ayo mezi atatu nabayeho ubuzima ngera ku rwego mbona ko ubuzima nta sura nta cyerekezo bugifite njya nibuka hamwe nabo twari twihishanye imana yaje kuri igitangaza turarokoka njya nibuka umunsi umwe mbabwira ngo ngewe ndabona ibi bintu bizarangizwa n'imperuka ariko ubwo ubuntu bw'imana nyuma y'ibintu bitandukanye twagiye ducamo we na zo akuza kuvugaho nuko naje kugirwa amahirwe igihe inkotanyi zafataga igihugu ahantu twari turi ku karubanda twihishe twabonye abasirikare basimbutse baratubwira bati hari umuntu wundi twahuye wari wihishe ahandi hantu hafi abazi kuri kuri gereza yo ku karubanda bati hari umuntu watubwiye ngo azi neza ko hari abantu bihishe muri muri icyo ahantu twari twihishe uko inkotanyi zazidukuramo tukibohoka kimwe mu bintu byaje mu bitekerezo byanjye nk'ibicika ku icumu naravuze ni ee najyaga nkora ibyaha mba muri leta itanyemera kwisanzura ubu noneho uretse no kuba narimboshwe mu buryo bw'amateka no mu buryo bw'inkomoko isanzwe ubu noneho mbonye umudendezo ngiye gukora ngiye gukora ibyaha nkora ibyo numva n'ifu n'umvaga ameze nk'umuntu ubohowe n'umva nk'umuntu ubohoshye mu bitekerezo no mu mutima ariko nyine nk'uko na yo imaze kwivuga mu kanya ni uko jenoside irangiye nyuma yaho nibwo twaje kubaza amakuru yaba imiryango n'abandi tuza gusanga abose nababwira yaba ari ba sogokuru twavukaga ahantu hitwa i niho iwacu bavukaga ndahatavuka ahantu hitwa za mwendo n'ibwakira nta muntu n'umwe uhasigaye uretse abana babiri gusa baje kurokoka nawe biciye n'urugendo rurerure bakoze rwaje gutuma babasha kurokoka muri icyo gihe ndebye rero ukuntu mbuze umuryango wanjye abantu bageze mu ijana kandi abantu ijana mvuga twabuze ntabwo ari abantu bakure ni badata bacu nari bifite badata wacu batanu bwombaze ku mpande ebyiri bararengaga bari nk’aba data bacu nari bifite badata bacu na ba marume barafite imiryango barigeze nko ku munani n'abandi bishywa bacu babyara bacu bari baragiye babya dufite umuryango munini cyane ndeba ukuntu dusigaye turi babiri gusa ndeba ibintu bibaye ndeba u Rwanda rusohotsemo ndeba ukuntu abitwaga wa kirisito bahindukiye bakica bakica abubare ababyeyi bacu ba sogokuru n'abandi ndavuga inti noneho rero byo gusenga bya bintu by'imana bishobora kuba ukuri nyuma ya mirongo icyenda na kane ubuzima bwanjye bwawe bubi cyane kuko ntifite ibibazo bibiri cyane niba nifite ikibazo cy'ibyaha ariko ufite n'icyuzi cy'agahinda naje kujya kwiga kuri apakope wenda bize na bani pirive y'abagina ahangaha muri iyo myaka muri mirongo icyenda na gatanu nabyo ku wa mbere njya kwiga ububamyaburebure ariko mu by'ukuri byari bikomeye hano hari ingabo za minuwarababyibukaga hari abo bose nitwara abanyabyaha ariko abantu benshi cyane bari abasambanyi hari ubusambanyi bukomeye hari ibintu byinshi bitandukanye byatumaga abanyeshuri twiganaga muri icyo gihe barajyaga mu byaha nk'ibwe ko mbere ya jenoside gatoya nayo naramaze kujya mu byaha bisanzwe ibi ngibi bito bitoya byo kunywa inzoga byo kujya muri buwate n'ibindi ariko no nyuma ya jenoside kubera gutakaza ibyiringiro by'imibereho no kubera gusa nkaho mutima nyirumvaga ubohowe nibwo naje kujya mu byaha bikomeye sinani nari njya muri kadirake nibwo natangiye kujya muri kadirake wenda batayize bari kudukurikira ni imwe muri bado ibinaha ni ukuvuga ntabantu barara babyina imyaka yose nabayeho kuva niga mu wa kane ko nyuma jenoside mubona agiye mu wa kane kugeza mu wa gatandatu muri iyo myaka itatu umuntu waba warize kuri apa kope muri iyo myaka icyenda gatanu icyenda gatandatu icyenda na karindwi ndibaza akaba yari azi abanyeshuri bigaga icyo gihe ndatekereza ko ashobora kuba yaranze satanu abo buzima bwanjye umuryango urumirwa abantu bose batangira gutakaza ibyiringiro ku buzima bwanjye nibwo naje kwinjira muri gurupe yitwa kuru fami wenda Kigali benshi barayizi ni imwe mu magurupe dedansi akomeye nibwo naje gutangira kubyina agenda azamuka ni uko nza kugera mu mwaka wa gatandatu muri iyo myaka itatu yose ni imyaka nita imyaka y'umwijima ni ukuvuga kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu ariko hagati aho muri mirongo icyenda na kane muri ibyo bibazo byose twari turimo muri jenoside hari ikintu kimwe naryaga mbwirimana najyaga mbwirimana avuga amana nubwo ndeba ko umuryango wacu ushize ariko ndamutse ndokotse nzagukorera nzaguhamya zakuvugira mwibuke igihe inkotanyi zatuburaga aho twari turi ku karubanda sinanibutse nibyo ngibyo narasenze kuko ngewe mu itekerezo byanjye numvaga ko jenoside izarangizwa n'imperuka mbonye n'ubuzima bwongere gutangiza byaba inarabwira ngo nzakorera imana nzayivugira najyaga nicara ahantu narindi niheje nkarizwa n'ibintu akora bityo njye niga agakore sikoro segonderi ntavuginde imana inzoga nanyweye boate nagiyemo ikigina ntago nakajya muri boate imbyino najyaga mbyina ariko jenoside irangiye ibintu byose birashira aho ubundi ushobora kujya mu byaha kugeza nogeze mu wa gatandatu ukuntu none aje gukizwa ageze mu wa gatandatu mushiki wanjye umwe wari waramaze igihe wari umurokorepe yarakijijwe nubwo nabaga muri ibyo byose nkaba muri za kadirake nkaba muzoga nkaba mabuwate ariko nagendaga umutima utuzura ndibuka umunsi umwe hari bona nimwe nankweye inzoga ndihari ya wenda bazi kigali hari ahantu hari akabari bita selike n'ubungukara ariko kera hegeze kura buwate ni igihe icyo gihe begeze kurasa umwaka bahita banabihagarika icyo genda byibuka nanyweye inzoga zari zihari bitaga boseveni wenda hari abazizi zazanditseho boseveni ni inzoga zinakumira nka warage icyo gihe umva iwacu hari igikondo ariko kubera gusinda navuye vueserika kugira ngo nahe igikondo nyo nzamuka n'amaguru njya muri gare ntega taxi ijya kabeza aho kugira ngo njye igikondo iyo nibutse urugendo nazamutse icyo gihe n'ubuzima nayo inabayemo icyo gihe abantu twari tumwe bari basinze kugeza aho abantu bajyaga muri pisine bambaye kositimu jya nibuka bamwe mu bagore bari bahari abatwita bakora umwuga w'uburaya bankurura bashaka konsora muri buwate kugira ngo tujyane turyamane ariko nkarindwa n'akantu kamwe kavugaga ngo umwana w'upasiteri ko kagiye kurara kwa maraye nkongera nkagaruka gatoya ni ka kantu k'ubuntu bw'imana kari kandiho so ubwo buzima bwose rero bwaje kurangira niga muri ccm mwaka wa gatandatu mushiki wanjye kuko nari ntange gutegeza kuri dipolome ntangira gutangira gusengera dipolome ntajya gusenga ahantu mu rusengero kugira ngo nyine imana izamufashe mbone dipolome ariko babwiriza nkumva ndi umunyabyaha nkibuke ubuzima nabayemo

mu by'ukuri njya gusenga ku cyumweru buri gihe usaba imana kugira ngo imana ngire neza nzabone dipolome muri make rero dipolome imana yarayimpaye ariko undi munsi umwe muri icyo gihe nyine nayo yitegereje nza kujya gusengera ahantu ntaza kubwiriza umuvuga umuvuduko w'umukongomani arabwiriza aranjye kubidatingiye gusengera abantu bafite ibyifuzo yaje gusengera abantu bafite nk'ibyifuzo by'amazu nk'ibyifuzo by'imodoka ndabyibuka ajya agasenga mu giswahire akavuga ngo kamune tafuta benze ngo puke yakwa Yesu abantu bakavuga ngo na pokeya noneho ngewe muri ubwo buzima nari ndimo ndushye nduhijwe n'ibibazo byinshi nduhijwe nari mbayemo nduhijwe n'agahina nari mfite kubera ibyari byarawe mu muryango wanjye n'ubu ijambo yarambwiye ngo ntusabe benze ntusabe inzu ntusabe dipolome saba kugira ngo yesu kwisongere mu buzima bwanjye niho rero nakirijwe ndabyibuka narasenze isengesho nizere yesu ku umwami n'umukiza ndimo ndasenga numvise ikintu kimeze nk'umutwaro kivuye ku mutima wanjye amateni yararangiye rondataha hari mirongo icyenda n'umunani ku itariki ya kane z'ukwezi kwa mbere nta shyinwa na mushikiwanya wari wanjyanye nyine aho hantu aba hazi ni hariya aho hahuza urusengero kwa rubangura hejuru muri iyo myaka mirongo icyenda n'umunani hano mu mujyi wa kigali mbwira mushiki mushiikiwanya ntekuzi ko nakijijwe kubera ko bari banzi bari bazi ubuzima mbayeho ntiyabyemera ariko mu nshampake kuva icyo gihe muri mirongo icyenda n'umunani kugeza uyu munsi wowe uteze amatwi unyumva sinongeye gusubira mu byaha yesu yarambohoye yesu yaranduhuye icyo gihe rero haciye nk'igihe cy'amezi atatu ndabyibuka najyaga njya kurara ahantu hamwe ndarasenga nyumara amezi atatu njya kurara ahantu ku nzu yabaga imbere yo mu rugo ngakora veye ni ukuvuga amakesha n'ingenyine niho naje kuzura imbaraga z'umwuka wera nza kubatswe umwuka wera nyuma yaho rero nibwo natangiye kumva kubera ibintu ari maze kunyuramo n'ubuzima nayo narabayemo yaba ari ayo mateka y'umuryango yaba ari ibyo byaha bitandukanye naba yaba ari izo nzoga n'ukuntu ari maze kumva nduhutse ntangira kumva ibintu bitogota muri ngewe nkumva ndashaka kuvuga ibi ariko ngo abe ari byo mama wanjye nibwo naje kumubwira nza kumubwira ariko yari we ni umuvugabutumwa ariko uzajya kwigisha ahantu nza kumubwira ariko uzanyemerere umunsi umwe tuzajyane noneho ngira icyo mbwira abantu ndabyibuka harimo cyane umunani nibwo naje kugenda njyana mu rusengero ntangira kubwiriza ariko sinari nzi kubwiriza gusa ngewe numvaga mfite ishyaka ndibuka ndimo ndasenga ndimo ndabwiriza nibwo imana yambwiye ngo ube umuhamagara wawe nyuma rero nyuma y'icyo gihe ubugingo gingo akadomo komu naje kurangiza nyine nyinebuna dipolome njya kwiga kuri univerisite i butare nahize kuva mu bihumbi bibiri kuza mu bihumbi na gatanu imana ingiraneze nkingura umuryango nkorana n'umuryango wa gikirisito witwa jebeyi ndayobora imyaka ibiri nyuma naje kurangiza rero muri bibiri na karindwi gatanu nzagukora ubukwe muri bibiri na karindwi imana ni mugore mwiza nyuma yaho tuza kubyara abana babiri ndashimira imana rero yuko imana yaje kungira neza ubu ndayihamya ndayikorera ubuzima bwanjye bwahinduwe n'imbaraga z'umusaraba wa yesu ariko muri urwo rugendo rwose kimwe mu bintu bimwe byaje kunshimisha ni uko naje kujya kuri univerisite mwibuke yuko nababwiye ubuhamya bwanjye muri mirongo icyenda na kane uko twabuze imiryango twari dufite abantu bageze ku ijana rero nari mfite ikibazo nibazaga ngo ariko ubundi itoro ryari riheme mirongo icyenda na kane bituma njya kwiga fagiriti bwo bita politiko hisitari cyangwa se amateka ya politike ariko nashakaga kwiga mu by'ukuri nashaka gusubiza ikibazo ngo itoro ryari rihehe icyo nshima imana rero ni uko memuware yanjye nanditse nanditse memuware ivuga ngo uruhare rw'amatorero muri jenoside yakorewe abatutsi mirongo icyenda na kane ariko cyane cyane ishaka mu by'ukuri kuvanamo igisubizo kivuga ngo mbese itoro ryari rihehe ngo numvaga mfite ikibazo n'imana numvaga nibaza ukuntu imana yaduteranye nubwo nari njijijwe nubwo nari umuntu umaze kumenya imana amaze gusobanukirwa ariko naho uragamo yibaza gahora nibaza nkibaza ariko abakirisito bari bari hehe nurumvana avuke muri famiye ya pasitero umunani benshi muri bo bitabye imana harimo umusaza mukuru rwose uri mu bagize uruhare mu bamisiyoneri bambere bitwagarwase bari isoko ku ruhande ariko icyashima impano uko maze gutegura memuwari yanjye maze gukora iyo risaci naje gutahuramo ibintu bibiri icya mbere naje kubona ko ikibazo ntabwo ari itoro ryari muri mirongo icyenda na kane ahubwo itoro ryari ri hehe mbere yayo kuko muri mirongo icyenda na kane mu cyongereza nyakubahwa ngo itose tu byari byaratinze nyuma bituma arongera umutwaro wo gutangira kuvuga ubutumwa bwiza no kwiga inyigisho kugira ngo u rwanda tubayeho amakosa itoro rya mbere ryakoze itora uryura munsi ntirizayasubiremo kuko buriya amateka amateka ni isomo amateka tuyigiraho ndashimira rero umusaraba wa yesu undi umwana w'imana ndakijijwe mfite ibyiringiro byo kubaho kandi nzi neza ko amateka yanjye ubwo yabaye mabi n'ubwo nabaye mu byaha n'ubwo yanyuze mateka yateka akomeje umutima wanjye nzi ko imana izabikoresha mu kubibyaza umusaruro kugira ngo namaze ubutumwa bwiza hirya no hino imana ishimwe cyane ku buhamya budasanzwe tugejejweho n'umukozi w'imana y' evangilisite kwizera emanuelle umusanzu w'impuzitiro abizi ariko uyu munsi kwari ukugira ngo atubwire ibyo yanyuzemo kandi hagire icyo bidufasha ntidushidikanya ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari aho wisanze mu buhamya bwe gusa hari ibibazo biki ya wenda umuntu ashobora guhera aho ngaho kuri ubwo buhamya bwe akibaza uburyo umuntu yavuka umuryango w'abapasteri gutyo tubwire abantu umunani bari bafite atari ugukekeranya atari abakozi b'imana gusa iryo jambo rikunda gukoreshwa muri rusange abantu bari mu muhamagaro bigaragara bishoboka bite ko umuntu yavuka gutyo umuryango nk'uwo nguwo ariko bikangakanyura iruhande rwagakiza impamvu na rimba ivuze niki ni uko rimwe na rimwe iyo tubonye abantu bafite bwabufura ndagira ngo ugire icyo ubwira umuntu nk'uwo nguwo wagize amahirwe akavukira mu muryango w'abantu bakijijwe ariko bishoboka ko adafite ubusabane hamwe n'imana yabwirwa niki ko adafite ubwo busabane yihariye n'imana kandi ari muri uwo muryango warasengaga nk'uko wabivuze nawe uyu munsi ashobora kuhasenga ashobora no kuba ndetse kubera gahunda yavukemo mu muryango we wenda ajya yiyiriza iyo wafashe gahunda yo kwiyiriza nka famiye akavuga ati ntabwo ndi bwice iyi gahunda yo kwiyiriza ngewe njye kurya saa sita kandi abandi bose batarya akabaho muri icyo kintu ni iki kintu bamubwira muri aka kanya icyo navuga mu by'ukuri icya mbere ni uko bibiriya itubwira ko tugomba kuvuka ubwa kabiri twavutse ubwa mbere rero mu nda ababyeyi bacu mama na data barambyaye ubwo ni ubwa mbere navutse ariko ibyanditswe byera ngo tugomba kuvuka ubwa kabiri ureba uki gihe nikode muyabwiraga yasin ngo ni iki nakora kujya mumbashijya mwambi wo mu ijuru nikode yari umuntu w'umunyedini wubaho ariko Yesu yaramubwiye ngo umuntu utabyaho ubwa kabiri ntashobora kwinjira mwambi wo mu ijuru we niba mwakurikiye ubumyabwange hari igihe nageze mvuka ubwa kabiri mwibuke igihe mushiki wanjye yampamagaraga ngo tujyane kujya gusenga ahantu mu rusengero ndi muri iyo myaka icyo genda nshaga dipolome maremare mirongo icyenda na kuvuka ubwa kabiri rero ntabwo twongera nibyo byo ni ko demoye abajireye ngo ntuzi nzongera nsure munda ya mama na data ntongere mbyarwe oya ntabwo aribyo ahubwo muri ihana rimwe cumi na kabiri haravuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yaba ubushobozi bwo kuba abana bImana ni ukuvuga ko hari ahantu ugera bikaba ngombwa ko ufata icyo cyemezo umwemera kubera yuko ubuzima bw'umuntu bugizwe n'ibice bitatu bugizwe n'igice mbere umuntu ntabwo atari yavuka ubwa kabiri aricyo tuba dufite kamere vamo nimwe ne ka na ka nimwe ne pasiteri nimwe ne padiri ni mwene kanaka na hakaba icyo cya kabiri iyo egisipiriyanse yo kuvuga ubwa kabiri nta muntu uyirota oya ni desizi iri kuvamo ndabaha urugero rworoshye ntanubwo ababyeyi bawe bayigufatira bavuga ngo ni abakozi b'imana bakorera imana cyane babikwaturaho nk'umwana bakavuga ati tuguhe agakiza nk'ababyeyi bawe oya agakiza nkuko nagikubwiye imana ntabwo igira abuzukuru imana igira abana urumva ngewe nari nk’umwuzukuru w'imana ko data ari umwana w'imana ariko imana ntabwo nta hantu muri bibiri ivuga ngo aba ni abuzukuru bange imana iravuga ngo yabaye ubushobozi bwo kuba abana b'imana ngo ntabwo babyarwa n'ubushake bw'umugabo n'umugore aho babyarwa n'imana ubu ngewe idarite yanjye ntabwo ikiri muri famiye yanjye nubwo ko mu buryo busanzwe ndacyari umwana wa data ariko idarite yanjye ubu ni umwana w'imana hari ijambo ryanditse muri Yohana wa mbere icyo cya tuva ku murongo wa mbere rivuga ngo ni murebe urukundo ruhebuje rwatumye twitwa abana b’Imana ngo kandi uko ngo bakundwe ubu turi abana b'imana ngo kandi uko niko turi mu bayobozi cye cyangwa mu bihumbi bibiri cumi na gatanu bavuga ngo umwuka w'imana ahamya n'umwuka wacu ko turi abana b'imana ngo kandi ubwo turi abana nibaimana twabyawe nabo si ukuvuga icyo gihe cyo kubibona ageni ku bwoko bwa kabiri ni ikintu cyangombwa cyane buri muntu wese wavutse wamenywe kandi na we yandikwivuga agomba kumenya rero iyi egisperiyanse ni ngombwa kandi nta handi icana ibintu byoroshye ni uko iyo umaze kumenya kuri umunyabyaha

mu gihugu nari ntari ntabibayemo n'intarabivukiyemo ariko naje kubona ndavuga hari umuntu umwe wavuze akajambo kamwe aravuga ngo abazungu baraje batubeshye imana reka tubabeshye ko tuyemeye mu by'ukuri kuko iyo ubirebye usanga harimo kuri mirongo itanu ku ijana usanga ibi bintu byo kujya mu rusengero kujya muri kiliziya kwambara guhabwa umusaraba iyo ni imihango y'idini niyo mpamvuze ngo abazungu baraje batubeshye imana ni ukuvuga ntitwabonye yesi uhindure umutima w'umuntu Ahubwo twabonye umuco sivirizasiyo y'i burayi ngo natwe tuba ko tuyemeye ngo umugabo umwe umukecuru umubyeyi umwe yabwiye umwana bafite umwana wanjye tujya kuraguza umwana we mubwira ati ese mama koko ucy'umweru tujyana mu kiriziya kuwa mbere tukatujyana kuraguza amaherezo tuzemereke mbonye nanamubwira ati mwana wanjye hari ibyo dukorana na mungu w'abazungu hakaba n'ibyo dukorana n'imana y'abanyarwanda bigaragara ngo kuri side ebyiri ari aba baje kutubwiza si bose ariko muburyo kuri bashobora kuba turambwiza ubutumwa ubwo butumwa but so abantu rero barabagira so ni nk'ibirango ubwiye ugakura umuryango wa pasiteri Erega n'ubu ngubu bibaho rero nkunda kuvuga ngo guhagarara mu igaraje ntibikugire imodoka mu gihe wagiye guhagarara mu igaraje ntibyangire imodoka agakiza ni ukujya mu ruganda rukora abana b'imana urwo ruganda rero nta rundi ntiwo muri amerika ntago ari univerisi yawogisifodi ntabwo ari toroji runaka urwo ruganda ni ukumenya ko uri umunyabyaha ukamenya ko wese wese wapfuye ku musaza uri ibyaha byawe kandi ukamenya ko uramutse umwizegukirwa umutima wawe uhabwa ubugingo buhoraho uraho ngiki unakoze mvuku bwa kabiri cyakora uyu kimwe navuze ntabwo imana itekereza icyo uzaba kimaze gukizwa na mbere nyiri mu byaha hari umugambi w'imana wari undiho yeremye cya mirongo itanu aravuga ngo nakumenya munda ya mama utari wa burusoro ariko igihe nari nyiri muri ibyo byaha byose nababwiye icyari gikiririje imana nuko nkizwa niyo mpamvu umaze guvuka ubwa kabiri ni bw'impano z'umwuka wera zatangiye gukora muri ingewe wenda aho ngaho unyemereye gatotuaaao ku musozo wiki kiganiro dushimira imana cyane ikomeye yakoze mu buzima bwawe kandi twizera buhamya uyu munsi burimo gufasha abantu benshi turashaka kubanza kuvuga kuuuese dukurikiye muri aka kanya birashoboka ko urebye imibereho yawe n'imana nuko abantu bakwita abaturanyi umuryango urimo bakwita ngo uri umukristo kandi koko mu bikorwa bikagaragara ni nabyo umukozi w'imana kwizera bbikagaragara mu kanya akatubwira ati icyo gihe ndetse najyaga no kwiyarurira ndimo gusenga kuko niwo niwo muco nakuriyemo ni muri ubwo buryo njye nakuzemo gusenga gutyo turashaka kubwira ko ushobora kuba usenga ushobora kuba ukora ibyo byose ariko udafite ubusabane bwihariye hamwe n'imana uko ku kwa kabiri yavugaga kutaraba nibyo koko abantu tukaguha iyo etikete tukaguha iryo zina ry'uko uri umukristo ariko nk'uko yabivuze kuko imana idafite abuzukuru ukazisanga utabasha kwakirwa mu muryango w'abana b'imana kuko yo igirana umubano wihariye nawe ku giti cyawe imana rero ishimwe cyane ku byo yakoze mu buzima bwa kwizera ariko reka nawe bikubere imbarutso yo kwitekerezaho ku buryo buhagije ku buzima bwawe ese koko wowe ku giti cyawe uyu munsi ufitanye umubano wihariye hamwe na kirisito yesu ndetse hari n'ikindi cyanditswe nkunda cyane kivuga ngo iyitorero ni umugeni wa kirisito ntabwo rero wavuga ngo ndi inshuti y'umugeni cyangwa ndi umwana w'umugeni mu bukwe harebwa ikintu kimwe hari umukwe hakaba n'umugeni nta kindi uyu munsi rero reka utwemere ufate iki cyemezo uyu munsi ubuhamya nk'ubu kuba imana yari yabimurindiyemo kandi ikamwemerera ikamushoboza uyu munsi kuba yawutanga ubu buryo bwose ubona buba bukoreshwa yaba radiyo yaba interinete n'ibindi nk'abana b'imana twizera ko

imana ishobora kumenya yesu azi ko udazamugambanira yesu niyo arimo yuda kuzamugambanira imana ishobora kumenya ibizaba ku muntu ariko si ibigena iyo choice rero ntabwo ushobora kuvuga ngo yuda imana muremewe kuzarimbuka ntabwo ari byo nta muntu imana iremera kuzarimbuka hari abantu bivuga ngo igena aragerageje rwose byarananiye muzandike n'imfiyero wa shuti yanjye ntabwo ntabwo uri yudana yudana nayo ntabwo imana muremewe kore ahubwo nahongaho nagira ngo urakoze cyane kuhakomoza ahari n'abantu bamwe bavuga ngo ngo uko biri kose mfite umunsi wanjye uko biri kose nawe nk'uko wakijijwe nanjye bizagira aho ngaho bibe ariko bakibagiza yuko ari icyemezo ufata cyane cyane nk'uyu munsi uba wumva iri ry'imana hari icyanditswe kivuga ngo dore nshyize imbere yawe ubugingo n'urupfu uhitemo ubugingo n'urupfu uhitemo ntabwo rero imana wategereza ko iguha amahitamo abiri ngo inaguhitiremo icyakora akora icyo ikora ni uko ikwereka ihitamo ryiza ikakwereka nicyo nicyo bizaguha ubugingo akadomo komu icyo dushaka kuvuga aho ngaho ni iki ni uko uyu munsi bishoboka ko wumva ubutumwa bwiza ariko kuko uvuga ngo ubu butumwa bwiza buri kuri uru rubuga rwa interineti nzagarukanejo nzabwumva ntariya cyangwa ndacyafite iminsi yo kubaho turashaka kubwira yuko iyo bibaye gukizwa ni icyemezo ufata ako kanya kuko n'aka kanya umwuka wari urimo urakuganiriza hari icyanditswe ndumva kiri mu bakora into ba kabiri bavuga ngo umunsi wo gukirizwamo nuyo umunsi wo guciririzwamo n'uyu nguyu rero umunsi wo gucirizwamo kuri wowe ni uyu munsi imana iba ikubye unarebye neza yose uburyo yagendaga abwiriza aca ahantu hatandukanye nta hantu tubona urugero wenda baritimayo yari impumyi akeneye gukizwa akeneye ko Yesu kuri gitangaza mu buzima bwe mu by'ukuri Yesu yari afite igihe gihagije imyaka itatu nuko baritimayo yari kuvuga ati nubwo ntamubonye uyu munsi nzongera mubone nzagire uko musanga ariko icyo yakoze ahise afata ayo mahirwe kandi aba ari ko bigenda igitangaje ni uko iyo somye bibiriya ntabwo mbona ngo hari ikindi gihe yesu yaje kuza kugaruka asanga yarakize usanga gusa yesu yari ahatambutse uwo munsi baritimayo agafata amahirwe ye nawe rero uyu munsi ibiganiro nk'ibingibi kubikora no gushyiraho yaba ari ukubicisha kuri radiyo cyangwa se kuri interinete ni ukugira ngo nawe ugire umunsi umunsi wumvaho ubutumwa uh, nk'ubu maze imana ikubwire ngo uyu niwe munsi wawe wo gukirizwamo reka biba abaroma abaroma icumi cumi na gatatu baravuga ngo bamwambaza bate bataramwizera imanuka no mm -hmm. ba ba mm -hmm. hasi bamwizera bate ntaho kandi ijambo rikavuga ngo uzambaza izina ry'umwami wese azakizwa impamvu rero so, imana ikoresha media igakoresha interinete igakoresha website igakoresha ibintu bitandukanye ni ukugira ngo bagire amahirwe yo kumva ubutumwa bwiza mm -hmm. kwizera kuzanwa no kumva impamvu ibyose biba ni ukugira ngo wizere ngewe iyo mvuga yesu ntabwo mvuga yesu niyo nubwo ariyesi wo muri bibiriya ariko mfite egisipeliyanse umaze ngo gukizwa n’iki iki ntabwo uba wabinyabwanjye ndi izi nyuma ya jenoside ndi izi imbere ya jenoside ndi izi muri jenoside nzi ndi we nzi nicyabaye maze gukizwa So rero ku buryo ijambo rivuga ngo umuntu wese uzamba izina Imana azakizwa ntabwo ari umuntu uzabitekereza ni ukwambaza kwambaza rero bituruka mu kumva kumva rero ntiwakumva utabwirijwe niyo mpamvu imana itegura nk'aya mahirwe kugira ngo aho uri hose wumve ubutumwa bwiza nk'ubu ubone opotinite yo guhamagara yesu gusa ibyiringiro ni kimwe gusa ni uko n'umuhamagara arinjira mu buzima bwawe amen kandi urabona ko bwa kabira hari n'ikindi kintu gikunda kugora abantu bamwe na bamwe cyane cyane nk'inganire n'abantu baba hanze arakubwira ngo ega ntimuzi ibyo tubamo hariya huzuye ibishuko hariya kwakirizwa biragoye cyane biragoye ko hamwe n'inshuti tuba dufite tuba turi bakeya wenda dushoboye guhuza cyangwa biragoye pe nabonako akavuga ngo ugasanga asa naho ari ukubwira ngo ngiye mu yindi anviloma cyangwa ahandi hantu nibwo nshobora gukizwa ibyo si mbivuga gusa ku bantu baba hanze no ku bantu baba mu mashuri abantu bari mu kazi akubwira ati yakabaye mpavuye nkajya ahandi wenda mu rusengero nibwo nakizwa kuko aba afite ubwoba bwo kuvuga ngo ese koko agakiza nakiriye ushobora kukagenderamo uwo muntu wamusubiza iki mbere yuko uribuze kuza kuyobora bene dato badukurikiye inshuti zacu dukunda cyane kugira ngo nabo uyu munsi bimwe umwami Yesu izo mpungenge bafite muri aka kanya aha rero niho nkunda cyane bibiriya kuko niho agakiza gatandukanya n'idini ntabwo agakiza gafite kode ivuga ngo dore amategeko magana atatu agenga umukristo oya kubera ko uduce turatandukanye imyuka itegeka akarere iratandukanye kandi buri rwego rwose rw'ubuzima rugira intambaro zitandukanye niyo mpamvu iyo ufite kirisosu mu buzima bwawe buri sirikositasiyo yose ugezemo waba uri muri segonderi waba uri i kigali waba uri nyoyoruke waba uri banki Buhinde Pretoria nta gitabo cyandikaho ngo dore du rukumukiliso muri Pretoria puritoriya dore uko rukumukiliso nta kode zibaho ariko yesu kiriso mu buzima bwacu n'umwuka wera umunsi umwe nageze kuba ahantu mu kiganiro umuntu mwarambaza ati mbwira umuntu afite fiyanse yakwitwara ati yashaka mu by'ukuri y'uko muha kode mvuga ngo dore icya mbere icya kabiri icya gati icya kane ariko ndimo ndategura ubutumwa maze kugira ibintu cumi na bibiri umufiyanse yakwitwara umukristo yakwitwara muri fiyansi hayi ntuvimanire ntabwo ibi byose bisiba ngo wandike ikintu kimwe ugende ubabwire ngo ariyesu yakora iki nujya wenda tuvuge wese ukuri ntujya gusezara umufiyanse wawe cyangwa umufiyanse na bwati ntabwo dushobora kubana tutaryamanya nk'iburayi hari ibintu bakora wenda baduteze amatwi bahamura abizi bavuga bati ugomba kumarana n'umugore imyaka itatu ibiri nk'utesitinga se ujye wibaza uti nta kode nta kode ibaho reka mbabwiza ni ukuri hari n'ibyaha bitanditse muri bibiriye none se hari interineti yanditse muri bibiriye ushobora kumbaza uti umukilisi yakwitwarate kuri interineti nkavuga inira ariko ntabyanditse muri bibiriye ahandi rero mu bihugu byateye imbere batangiye kuvuga ngo biriya nta gaciro gifite bwanditswe cyangwa ntabwo byemera ahubwo ujye wibaza uti ariko ariyesu ariyesu ubungubu bakamubwira ati rya nawe yesu yabigenza ati niba uri mu buyapani ujye wibaza uti ariyesu atuye aha yabigenza ati nta kwibaza ngo nikiyesi uyakora muri iyi situwasiyo do kuko nta kode zihari yego hari ibi byanditswe byera ariko nta kode zihari hari abantu byumva ari hanze agavuga ati baba birya bintu mwabagamo by'u rwanda ko mwari abaturage ariko buriya impamvu ntabwo buriya baba barakijwe ari inshuti za yesu nibyo nawo uzi mvuga mu nyigisho ntabwo dukiranuka kubera ko dutinya imana dukenera kubera ko dukunda imana iyo ukunda imana rero no mu buzima bundi busanzwe umenya uko wikompora urugero ushaka kuzana umudamu agatinda kubyara cyangwa ntibuzane abyare ntabwo wabona kode ivuga ngo dore uko muri be fesu bavuga umugudano bishobora kuba bihari ariko kose atari ko ari yesu agashaka umudamu ntabyare yazajya muraza ku nke cyamukubita ibaze uri umugogo byibaze ugiye kuryama ari yesu akashaka umudamu ntabyare byagenda gute ndatekereza ko igisubizo cyakorera abakiriso bose gutuma bikomporita naho ubundi ntidukenera kode y'ubukristo muri new York kuko imyuka iratandukana uturere turatandukana cyangwa aricyo nemera nanone ni uku mwuka wera muri ibyo bintu byose ijambo rivuga ngo zatuyobora kuri kose ahari hari ikibazo gikomeye cyari cyo kuvuga ngo hari nk'igihe umuntu ashaka gukizwa n'ubu ngubu birashoboka ko abantu bamwe bashaka gukizwa urugero hari nk'abantu bamwe na bamwe natwe ubwacu bagiye batwandikira bavuga ngo mu nsengero mfite ikibazo iki n'iki ariko mu by'ukuri wasesengura ugasanga icyo kibazo kirahari ariko ntabwo yiteguye kuba yakireka iyo tuvuga rero ngo ntabwo yiteguye kuba yakireka icyo dushaka kuvuga ibaze nk'ubu muri aka kanya umusore udukurikiye wenda wari umaze igihe runaka afite uwo yita ko ari ifuyanse we cyangwa se umukopi we abona ko mu by'ukuri ni uko nguko abyumva uburyo wabanaga ni uko nguko wenda babana mu nzu cyangwa n'ibindi wari ufite akazi kamuhesha amafaranga ariko azi neza ko atari mu muzira zikiranutse mbese umuntu uri mu kintu runaka kimubase kandi yumva ko adafite imbaraga zo kubireka noneho agasa naho yakumva ubutumwa akumva ibindi bice byose ariko wageraho guhinduka akavuga ngo ubanza igihe kitaragira ndumva zambaraga ntazifite umuntu nk'uwo niyihe asiransi afite ko n'iyo akira kirisito nk'umwami rumukiza yesu ari buzaga kuri izo ngoyi zose kandi akabivamo neza imana ikaba yamuha ikaba yabimuhindurira byose kuko we yumva ko uburibwe atabishobora icyo ngicyo kiroroshye icya mbere kwakira isa nk'aho bino ubwabyo bivuze iki reka buriya reka mubwire ntabwo yesu akubwira ngo banzureke mitsingi mbone kwinjira muri wowe yesu nawe akubwira ngo banzureke iki niki mbone icya mbere ugomba kubanza gukora ni ukumenya daburo uko umukeneye kuko kwakireswa nk'aho bino mukiza bidukura urubanza rwiteka tugahabwa ubugingo buhoraho icya mbere dukeneye ni ukubanza kubanza kumwemerera muri twebwe jya nkunda muvuga utu nk'umwe wenda benshi baramuzi ya potire masasu ugeze kwinjira kera aravuga ngo buriya iyo umugore amaze gutwita nibwo atangira kugira isesemi wamuhereza inzoga wamuhereza agakoma njyefite umudamu wanjye iyo atwise ntarye inyama agira isesemi kubera iki umwana uri mu nda ari ukuntu atera ibintu bigatuma azima ibintu rero ikibazo abantu benshi bafite ni ukuvuga ngo reka banzure ko ibyaha ubone kwakira yesu ntabwo bishoboka ntabwo gukizwa reka buriya hari itandukaniro hagati y'icyaha n'ibyaha na wenda ibi ngibi bishobora kuteza indi nyigisho tuzabiganira ariko reka nkubwire yesu ubu iri ikintu cya mbere yabanje gukora yakuye yakuyeho ikintu cy'icyaha icyaha ni ukwigomeka ku mananaho ibi ngibi ni ingaruka z'icyaha twakoze yo kwigomeka ku ni ukuvuga ubanza gukemura icyo cyaha cyitwa kwigomeka ku wa mananwamugana n'abapotilukamira yesu otomatikoma ikizakubwira ko yageze muri wowe

ntabwo naba nkunda umugore wanjye ntabwo naba nkunda umwana wanjye ngo njye ntaha nijoro mbone nsanabi iyo nkundi iyo ukundi uratanga biravuga ya yohani agacuyuma gatandatu ngo imana na iratanga iyo ukunda rero imana uratanga utanga ikirere utanga izo ngeso utanga ibyo byaha gukiranuka uko bituruka ubanza kumira yesu yaza umutima wawe ugatangira kugira isesemi wajya kunywa akayoga yesu akavuga ati nk nk ukumva isesemi warirya gukunda kujya muri buwate ukumva isesemi warajya ngo urya fata ruswa nibyo ntaze mbabwira hari nka rubaza atari kubungubu nama ruswa nyere ko byanditse muri bibiri nubwo nubyo bihari ariko ujye uza ngo ariko ariyesi ruswa ayifata ujye uza icyo kibazo niba uri umupolisi ku muhanda ukaba ukijijwe wibaze atari kuba ariyesi yafatiye ruswa ariyesi uyu mupfakazi namurenganya ariyesi iyi mfubyi yakumya kurira ikibazo rero twebwe twarabicuritse ibintu by'imana twabigize nk'iduka nyisho nyisho ntabwo twazivugira ahangaha ariko icyo nyirangusa mvuga ahangaha ni kimwe nuko urwo rugero rapote yatanze ni naro yuko umugore agiye isesema ikora ko atwite icya mbere rero dukeneye ni ukubanza kugira isi ubuzima bwacu akaba inshuti yacu nyuma n'aba inshuti yawe icyo akunda uzagikunda icyo yanguze acyaga bizaba utuma cyakora wenda kandi mbere yuko turangiza nuko nanone hari n'intambara dukwiye kwizera ari igihe umuntu areka ibintu bikanga kureka

ariko wenda niba ntararagushye saa sita ntabwo za mwarabu kuraguza si wowe niba warigeze kuraguza n'ubukangu mutima w'ukuru kujya kuraguza birwanya hari abantu bamwe bagwa akavuga ati reka n'ubundi n'isinzire ntaguye ati mu mpera akaringiti nyorose ariko hakaba nundi ugwa ngo nubwo naguye nzabyuka imana rero ishimwe cyane gusa muri aka kanya rero tugana ku musozo niyo mpamvu tukaba twabajije ibyo bibazo byose kugira ngo bifashe umuntu udukurikiye waba yumva ashaka kwimika kirisobanukiriza buzima bwe sinzi niba ushobora kutuyobora muri iyo mwanyego yaba icyambere kamaze mbone n'umwanya wo kubwiraho uneze amatwi yuko ukeneye imana ukeneye yesu mu buzima bwawe ukeneye kuyasinjira mu buzima bwawe kandi ndetse aragukunda gufiteho umugambi twavuze ibintu byinshi nabaye ubuhamya wenda urusha kuba muri izo ntambara ariko nkuko ntayibabwiye nk'uko umugore abanza gutwita kugira ngo agire iseseme ukeneye kubanza kwakira isi umwami n'umukiza kugira ngo abe aribwa ibyaha byawe ntabwo bigoye rero fata naranya muri iri uti mwami Yesu ndagushimiye ko wankunze ndagushimiye ko wandanye imishoro yawe nubwo ibyaha byatandukanije nawe ndagushimiye yuko watanze umwana wese ukuriso kugira ngo mubare ibyaha byanjye uyu munsi yesu ntiyunguyu umutima wanjye ngwino muringe umbere umwami n'umukiza umo imbaraga zo kunesha ibyaha umbohore urakoze ku mpayi agakiza kandi urakoze ku mbabari ni mu izina rya sekiriso nsenze simana ibo mu gishya mwakoze ariko abakeneye kumuduhamagara eee muvandimwe tuferaza kuza kubaha nomero za telefone yaba arize yaba ari byiza nuko mwakoresha iye cyangwa mugakoresha na webusayiti ye kugira ngo n'izindi nama zikure cyangwa ngo nababwe nta mwana uvuka ngo ahite akura hari n'ibindi bintu wenda by'ibindi biba bisa abantu benshi bibaza ibibazo byinshi bitandukanye ariko biravuga ngo iyo nzira ntabwo muzayiyuba ntimutinyemo kaba irarahari